Iminota iri imbere, twihute tujye kuri APR. Ku munsi w'ejo APR yatsinze ikipe ya Gicumbi ibitego 2-0 ku mukino w'umunsi wa nyuma wa shampiyona. Ni ibitego byatsinzwe na Ouattara, ariko yari yakibuze, Leonida. Uzi uburyo bagitsinda? Icya 18. Yewe we! Yaragihise. Hari umuntu wambwiye hitima ngo uyu musore wa Gatera yari kuri telefone abaza ngo ntiyabashe kureba match. Mundebere. Ngo ese yari yashyiramo? Mwene Niko bigenda, abacungira hafi, acungira Mwene hafi. Gatera aranshimishije. Ouattara yari afite Ni ukuri pressure. kw'Imana. We yari afite buriya, iyo ushaka nka kuriya uranakibura nyine, hari igihe ukibura. Ariko Ouattara we burya yarahize, aravuga ati APR bibe binga, ntabwo ari nka babandi, ariko bo baba baranabanye n'abandi, aratsinda n'abandi bagatsinda, ariko kimwe cye kiba gihari. Yatsinze igitego cyiza kuri pasi ya Kegege, igitego cy'umutwe yateyemo rwose. Ubwo kiri mu cyahise kigirira rero kimugira meilleur Umuntu uvuga buteur. ngo Ouattara ngo Ouattara ngo nta mwataka umurimo, ni gati ki? Ari uzi ko uyu muntu uyu ari umwaka wa kabiri atsinda ibitego 17. Kandi atatangiranye n'abandi. N'uyu mwaka ntabwo yakinnye imikino yose reka. Noneho akiza yaje muri retour. Ni retour n'ubundi. Icyo gihe yahise atsinda cumi na bingahe harya? Wah, ngo 12. 13. 13. 13. Hari abavuga ngo harimo ngo za penaliti, yego nyine zirimo. Ariko ariko se Urayihusha ukabura igikombe. Ariko se ntabyo atsinda byinshi kandi Murabizi ko ibintu bya penalty abyishakiye. Ouattara yabyanditse kuri social media zo kuwa gatandatu. Hitima, wabonye post ye? Ababaye cyane, avuga Ababaye. ati Muransebye. kuki Oya da. abantu bo muri shampiyona y'u Rwanda y'u Rwanda nyine baridikiriza igitego cya penaliti? Ati none se turebye finale ya Champions League, bateye penaliti. Paris Saint-Germain. Finale ya CAF Champions League bateye Bateye penaliti ya penalty. retour. Confederation. Finale ya Confederation bateye bigenda. penaliti. Byagera mu Rwanda ngo bakabi Ati Europa League bateye Oya, penaliti mu Ouattara we. Rwanda. Ati mu Rwanda bagira ikihe kibazo? Umva Ouattara, ndakureconforta, ndaguhumuriza, igitego cya penaliti gifite agaciro kandi abarwanya ibitego byawe ni ibisambo nyine. Ubwo rero yatsinze Biba igitego cya bishaka kugura 18. nyine, ubwo we bitakwemera nyine. Togi atsinda ibitego bye. Ibitego 18 ni byinshi, hitima. Ni byinshi, ni byinshi. Utazi wa mugani Uhita wibaza uti mu Rwanda biheruka ryari? utazi urukwavu ajye yemera ko ruzi kwiruka. Ibitego Harya 18 ubushize Umar ni yabagize byinshi. bingahe? 16? 17. 17. Ni nk'ibi Kandi bya ukabikora muri seze ebyiri zikurikiranye, ukagaragara ko ukaba top scorer. uri utsinda ibitego Oya, byinshi. uyu munyaburkina Faso azi gutsinda pe. Azi umupira, azi nyine, azi, afite skills zo gukina umupira gutsinda. w'amaguru no gutsinda, ubwo birajyana. Ariko na mwene Gatera nka mwapresiya, ndongera Oya. mbisubiremo. Taiba naramukunze Tayeba cyane. akwiriye igihembo. Umwana w'umunyarwanda ukina mu ikipe nto nka Marine agatsinda ibitego Ugatsinda 17. agatsinda ibitego 17. Ibitego bingana nka gutya ndumva byaherukaga n'uwitwa Daniel Usengimana Ni yiga Dani gutsinda n'ubundi. 18 ra. 17 ahubwo hayari. Tayiba, nanjye naguha igihembo pe. Kandi n'ikindi, graduation nyine. Abanyarwanda wigaragaza, jya no mu kipe, amakipe manini rwose. Umwataka muri Rayon Sport wabona umeze nka Winindi, ni urugero nguhaye. Muri Rayon. Mwataka ni Reka, ibitego. uzi ukuntu bakubwira se? Ngo ni mu Ati ikipe reka ntoya. reka, bati bamukinnyi se bati Ngo mu ikipe ntoya ngo niwe yatsinze. Bakazana Oya, ntabwo ari we wagakwiye kugurwa wenda na Rayon ngo ayigendereho, ariko bashaka umunyarwanda. Rayon Sport Asimbura. Rayon Sport wenda izazana umukinnyi wundi w'umunyamahanga, Yisumbuyeho. ariko muri département y'ubusatirizi nka Tayiba bamubonye byabafasha. Ibitego yabiguha. Ubwo rero nyuma y'uwo mukino Ntabwo ari wowe waba uri kubuguheka, abantu babyumve neza. Hari n'abantu uvuga bagahita bati ntabwo ari we mwataka wavuga ngo ugiye kugucungura muri Confederation Cup, ariko nyine nawe yari mu bagufasha kuko Fall Ngagne yavunitse se, Biramahire Bedi ntiyakoze akazi yagombaga Ntiyaharwanye. gukora. Yaratabaye rwose bareshya. Ubwo icyo navuga, ubwo yatsinze igitego na Toga atsinda ikindi, hanyuma nyuma y'uwo mukino rero nibwo hahise hakurikiraho umuhango wo gutanga igikombe watinze. Sinzi ikintu ejo ko cye cyabaye. Bagiye bafashe umwanya wo kubaka podium. Bya bintu Igikosi kose ntabwo bari babizi se ko Bari babizi, ariko babikoze harutari, byagenze bite? Ubundi nzi ko byajyaga byarangiye, match ijya kurangira byamaze kubakwa. Cyangwa bari bagitekereza ko hatanzwe kimwe byarangiye. Barabitindije pe, barabitindije ku buryo na match ya Gorilla ishobora kuba yatinze gutangira. Biza kurangira bibaye, APR bayambika imidari. Icyo umuntu yashima nuko ino midari nabonye nyine ni ibintu bya Rwanda Premier League nyine bikoreshereje Oya, n'igikombe. abantu Credit kuri bo pe. Haji Jire Gusi na timu yose Bakoze ibintu bya Rwanda Premier League ku munsi w'ejo yakoze utuntu twiza. Igikombe cyanyemeje igihe. Igikombe ubwacyo ni cyiza cyanyemeje uko gisa. Pe. Kiruta icya Al Hilal se? Ubona ko Nta naho gifite Nta naho bihuriye. Al Hilal ifite akantu k'agasembore nyine k'agakombe baguze muri Urumva mu gifite iduka rya siporo. Kiri unique ukuntu gitandukanye n'ibindi batangaga. Urumva bakubakubye icya Al Hilal bagitanze mu buryo bw'ikubagaho hari niba ariko nabyita bajya kukigura hirya hariya, aho iki ngiki ngo cyari kiri mu cyaratumijwe. nyanja. Icyatumijwe cye, ariko na Al Hilal nayo ngo ifite icyatumijwe cyayo ahari. Kirahari, niko Kandi ngo byari byaratumijwe ari bibiri. Al Hilal banze byaba byararangiye. Byarangiriye hariya. Byagumanye kiriya. Gutera Andrew. Ikintu cyashimishije ni uburyo Butera yakizanye. Leonida. Rero wumva nk'umukinnyi wakiniye APR muri janderi wayo. Ni igikombe kiri customized kandi mutagira ngo Cyane rwose. Niko bimeze. Empuentire. Uyu mwana se waza, uyu mwana rero naje kumenya ikintu hitima, uyu mwana azagenda gutera bafata iki gikombe, ngo ni umwana wa Papa Juri, fana APR kubi, ejo yafataga na mikoro. Papa Juri ni umusana. Ndamuzi Papa Julien. Uriya ni umuhungu we rero. Ubwo rero perezida wa Ferwafa yari ahari avuye muri iyo nteko rusange, bandi bari bahari ni umuyobozi wa BK Pro League. Mbese uko nibo bagitanze. Bari nibo bagitanze. Ubwo n'umuntu wari uvuye muri banki nyine ifatanya n'aba ngaba nyine bo bayobora shampiyona yari ahari. Hanyuma rero bambika imidari ndetse n'igikombe bagiha Claude Niyo Mugabo. Icyo agomba gukora se ntukizi? Ntakizamura. Agomba guhita akizamura ruguru. Muri VIP rwose agishyiriye nde? Afande CDS n'abandi banyacyubahiro baba bariyo baracyishimira. Afande CDS ahita anatangaza nyuma rwose yo kwakira igikombe, tangaza abwira abantu ati: "Twishimiye urwego n'amakipe yo muri Sudani yazamuye shampiyona y'u Rwanda," ati ariko next year niba azanagaruka atashyirwe kuri calibre nk'iyacu nyine ku rwego rw'abakinnyi. Turafite abakinnyi nka senkani, buri wese yemerewe gukina, ariko twebwe baratulimita. Ati nimba ari ihangana nyahangana. Berure. Berure, baduha abakinnyi natwe nk'ababo duhatane koko. Mwumva icyo kintu rero nida si rwose ntuza. Ariko ubwo n'amakipe nyine nayo azagura abakinnyi bo ku rwego nk'urwa Eri. Nanone. Nabo bakomeye. Wenda iki cya tretoma cyangwa se kwitabwaho mu buryo bumwe ni kimwe, ariko nanone mu kubaka amakipe yanyu Mwubake Namwe qualité. mwubake nkayo. Nabyo nacyo Kuko tukirebe. Yego, iyo treatment yihariye yarabayeho, ariko se ntibari bakinnyi, ntibari bafite abakinnyi bakomeye? Aha. Kuko n'ubundi usanga ikipe yatsinze amwe makipe y'EPR na za Rayon ni ikipe abondagura imwe. ibitego 4-0. Ni ikipe imwe. Namwe mubirebeho we. Bagira umugisha, mugure nk'abameze nka bagira umugisha, nubwo nta muntu umera nk'undi, ariko nibuze mugire abakinnyi bakomeye. Hanyuma akandi kantu nabonye kansekere, ntabwo mukazi, hari abakunzi ba APR bari bateguye akantu, urabona bino bintu baturitse Leonida, bari babiteguye rwose, bazanye imashini, ubona ko babyoroganije neza. Abarimo wa mutaramo yitwa Ndedi, narababonye bari benshi na ba Dani bo muri fan club y'Intare. Ariko niba aho babicometse byaranze gucomekeka, kuko bisaba amashanyarazi, ibirori byanze birangira bidaturitse ngo bijye hejuru. Numva ako kantu. None se mwabonye byari ibirori bishamaje ku buryo Ntabwo ko njye nari mfite impungenge Nakubeshye Leonida. cyangwa se ubwoba bwo kuvuga ngo Igikombe kirishimirwa ntabwo pe. kizishimirwa. Nakubeshye, igikombe kirishimirwa. Ariko ejo nimba ari uko APR nayo yari isa nk'iyaramaze kubivamo, ntago nyine byavayibinze cyane pe. Ugereranyije n'iby'umwaka ushize, kandi umwaka ushize murabyibuka. Ni ibirori nyine ubona bitari biteguye cyane. Ariko nyine APR yishe igikombe, yaracyishimiye n'abafana barifotoza. Hari abafana ba APR ngo bari warababonye barambaye ubururu n'umweru, bafite utuntu tw'udukanga tw'ubururu. Bari abadamu. Bahetse ibipupe. Babyambariye ahantu twe twicaye inyuma yacu. Babyambaye ngo bagaragaza ko Ngo bahetse. bahetse. Hanyuma ikindi kintu kitabaye wenda. Hari uwadushekeje we witwa Nyiragasazi. Nyiragasazi atari ko se bapfura muheto nzabaheka kugeza ryari? Bagiye kunca ibiti. Ati se umugongo wagiye noneho asanga bari kunywa, ati se ko umuntu aheka umwana anywa amata, azajya aheka n'undi uri kunywa igicupa? Twagusererezanya. Bagusererezanya. Hanyuma ubwo reka tuze tujye rero ku byahise bikurikiraho, kuko na CDS ku munsi w'ejo muri interview avuga ati tukivana ndahita njya kwakira ikipe muri mese. Hitimana dukoze tubwire ibyabereyeyo, kuko naho habereye ibirori ndetse byanasize inkuru twagarukaho. Ariko nibwira abantu ko Kigali Vision Sports, iri duka ryambitse abasportifu, umwaka urarangiye. Dari ibikoresho byinshi cyane bya siporo muri Kigali Vision Sports birahari kandi ku giciro cyiza. Ya nimero? Nimero ni 0782557054. Ari cya gikombe twavuga ko kiri customize. Customize ni ukuvuga ngo barakizana nyine bakagenda bagihindura bitewe n'ibyo bo bashaka, bakavuga bati wenda turashyiraho umunsi, turashyiraho ibintu bya BK bya BK, turashyiraho utuntu tumeze nk'imigongo, turashyira igikombe utu tuntu tumeze nk'imigongo hano hasi nyine. Nyine bo bakagikora uko bashaka, baragikora niba ari uruganda rwagikoze, noneho bakagenda bongeramo utuntu bashatse. Utuntu bo bashaka bitewe n'impamvu bashaka kugitanga cyangwa bashaka kugiha. Bakagenda bongeramo utu tuntu. Uriya na Fani Francine. Bakagihindura. Ndi kubona uri gusibura n'abakinnyi. Lieutenant Francine. Ya. Akaba ariwe wasimbuye nde? Georgine. Georgine mu bintu birana n'amafaranga. N'ifaranga. Amafaranga. Ejo nabonaga yishimye cyane nyuma y'uko APR yitwaye igikombe. Hanyuma tujyane rero muri mese Kimihurura. Ofisiye cyangwa se senior officers mess hano Kimihurura, hahise habera umuhango wo kwakira ikipe ya APR. bishimira ibikombe bitatu batwaye uyu mwaka. Harimo iki ngiki cya shampiyona, hakabamo igikombe cy'Amahoro, hakaba n'igikombe cya Super Cup. Byose uko ari bitatu kuri Messi byari bihari, bari babizanye. Bari batumiyemo abayobozi batandukanye bo muri Rwanda Premier League, perezida wa FERWAFA nabwo bari bamutumiye, n'abandi bantu b'ingeri zitandukanye, harimo n'abafana. Abafana benshi ba APR rwose bari bahari. Ntabwo ari umuhango wamaze umwanya munini. Habayeho gutanga ijambo, Claude Niyomugabo ashimira abafana uburyo bababaye hafi, uburyo hari aho APR yabatenguhaga ntitsinde, ariko abafana ntibacike intege, bagakomeza bakajyana. Arabwira ati: "Rero tuzakomeze tubane no mu bihe biza, mu bihe biri imbere." Hanyuma umutoza w'ikipe ya APR witwa Taleb Abdelrahim nawe bamuha umwanya. Leonidas ashimira abajenero cyane. Buriya washimira abajenero akavuga ati: "Afande James, mon général Mubaraka Muganga." Igikombe kinshimisha kuko Akavuga n'ibindi ati, byose "Mon byagiye général binshimisha, Kagame. ariko Vincent. kukirata nibyo byaba. Nyakarundi. Akavuga ati: "Mon général Deo." Rusanganwa yamuvuze. Rusanganwa yamuvuze cyane, kuko nyine dusoje rega n'ubundi Deo ari we ukiri chairman wa APR, n'ubwo wenda atakigaragara. Bose arabashimira kuba ngo baramuhaye amahirwe yo gukorana n'ikipe nk'iyi ngiyi ya APR. Aravuga ati: "Dutwaye igikombe cya shampiyona, dutwara igikombe cy'Amahoro, dutwara n'igikombe cya Super Cup." Ati: "Akazi, hari akandi kazi kadutegereje imbere." Ati: "Dufite Champions League." Ati: "Gahunda ubu ngubu ni Champions League, ni ukwitwara neza tukagera kure muri Champions League." Aravuga ati: "Uri muri APR nta kintu ubura." Ati: "Igisigaye ni twebwe tuba dufite ibyo tuyigomba noneho nka club." Ashimira abakinnyi, ashimira abafana, ariko na Rayon Sport agira atya ayikomozaho. Ashakaho iki se? Aravuga ati: "Ahantu hose tuzahurira n'ikipe yambara ubururu n'umweru," yayimentioninze. ati: "Nta kintu na kimwe twibuza kuzajya tuyisigariza." Kubita rwose. Niko yavuze, yabyivugiye mu magambo ye gusa. Yabyivugiye rwose. Gusa ari akantu munenga. Kubona se? Ariko Tareba akavuga ati Tareb ukunda kuvuga ibintu by'imvune cyane. Ati: "Uyu mwaka ntabwo ngo twaravunitse. byagenze neza uko twabyifuzaga mu buryo bw'imikino, atari imikino twagiye dutakaza," ati: "Kubera ko twaravunikishije Imvune cyane." ngo zaratuzonze. Ibyo byo nayo umunenge si Ibyo ni bya. ubuzima busanzwe bwa ekipe. Noze ikipe itavunikisha ibibaho? Ku isi ntayibaho. Atari ku cyo kwishimira nuko dufite ibikombe bitatu twahaye ubuyobozi nk'uko bwari bwabidutumye. Reka rero tuze utubwire ibyo afande Fande CDS yavuze. CDS nawe kuko yahawe yahise umwanya. atangaza. Wari ugikomeza rero hitima utubwira. Afande CDS rero nawe yashimye cyane, aravuga ati: "Dutwaye ibikombe bitatu uyu mwaka." Ati: "Ariko ndagira ngo menyeshe abantu ko nari mfite icyizere ko nubwo byari kuba ari bine cyangwa bitanu bihatanirwa, nabyo twari twabitwara." kubitwara. Ati: "APR ni ikipe y'ibikombe." Abwira umutoza ati: "Coach, ndagufelicita n'abakinnyi bawe." Ati: "Ariko ndakwibutsa neza ko mu minsi iri imbere dufite CECAFA Kagame Cup, ni irushanwa ryitiriwe umukuru w'igihugu cyacu, turashaka ko naryo uritwara. Dufite Champions League, turagusaba ko ikipe uyigeza kure." Ntabwo yavuze ngo amatsinda, ariko yavuze ati: "Nk'uko biri mu masezerano yawe, urabizi, muri Champions League turifuza ko ikipe uyigeza kure." Afande CDS yaboneyeho n'umwanya wo kuvuga ko ngo bifuza kugarura Perezida wa Repubulika Paul Kagame ku kibuga. Ati: "Nk'uko ajya areba basket, turifuza ko azagaruka ku kibuga." Ati: "Kandi APR twebwe tugomba kubigiramo uruhare." Ati: "Uku kuntu dutsinda, dukeneye gutsinda birushijeho, tugakina n'umukino mwiza kugira ngo agaruke kuri stade." Mu bindi yatangaje, yavuze ati: "Turifuza ko abana bakiri bato ko barushaho kwiyumvamo APR." Ati: "Mu gihe kiri imbere turifuza ko abana bari munsi y'imyaka 15 bazajya binjira muri stade ubuntu." Kuri match APR yakiriye. Kuri match ya APR yakiriye, condition ikaba ari uko baza bambaye umwenda ugaragaramo ibara ry'umweru n'umukara, kugira ngo turusheho kuba Kubakundisha iki? gutuma Kubakundisha ikipe. bisanga muri APR, kuko bavuga ati: "Twaje gukora ubushakashatsi, dusanga abana bato bari kuvuka muri iki gihe, abana bakiri bato benshi bakunda ikipe ya APR." Ati: "Ikindi nshimira abakunzi ba APR," ati, "nuko bamaze kugaragaza ko Stade Amahoro ari iyabo, ari mu rugo." Ati: "Nta gihe na kimwe ndareba match muri Stade Amahoro twakinnye na ya yindi," ntajya yivuga mu izina, aravuga ngo ya yindi. Ati: "Sindabona yaturushije abafana." Ati: "Icyo kintu ni ikintu cyo kubashimira." Ashimira rero abakinnyi. Baje no kubaha envelope zirimo akanyenyeri. Uruboho rwatanze. Yahamagaraga umukinnyi ku mukinnyi, agahita bakacika rwose kanyenyeri ako kugeza kanya no kuri Jean Pierre. Nawe yari ahari. Igipfurumba cyatanzwe. Yavuze rwose. ijambo ararisoza. Umva, ibyo birori byari sawa. Hanyuma ku cyo twavugaga rero, abafana, abakinnyi, abifuzaga yaba icyo kunywa gisembuye, kidasembuye, aba ati: "Ngewe imyemerere yanjye ntinyemera kuba nakoraho rwose." Ariko mwisanzure. Ubu utari bujye kuri volley. Abanywa mwinywere. Hariya rwose ibintu ni sawa. Atari kurara mu kusomya utwara Si byari bakagufata. ibirori. APR nta kiri bugufashe. Ntuzamamagare. Ati: "Upfa kuba utari kuri volley gusa, ugende hari abahungu babi." Wowe fata volant y'umuhogo, ibindi ubireke. Pe. Maze abatakana bose si ukwataka. Ewana, abahungu bazirayemo. Uko bataka mu kibuga nazo barazataka. Ariko buriya abakinnyi bagira akantu k'agadisipurine. Abakinnyi nta mukinnyi ugeze Kare kare kare. nta mukinnyi ujya. Nusoma wamenya atabikoreye hariya. Abafana nibo babaye abantu. Hanyuma kandi yasoje rero yifuriza abakinnyi ibiruhuko byiza, abagiye muri nationale abifuriza amahirwe masa. Nka Batoge bo namenye ko ngo Batoge bagiye nka Toge we yavuze ko agiye kujya mu Bugereki mu biruhuko. Ah, buriya Toge ngo ni umukire. Umunyamafaranga. Buriya afite umukire cyane. amafaranga cyane. Yarakoreye. Yewe we. Ngo ni umukire uriya muhungu. Yagiye ngo ashyira mu isanduku y'ubwiteganyirize bw'abakozi. Umuntu wakinnye muri Turukiya. Yakinnye mu byiciro bya mbere muri za Turukiya. Aba yarayakoreye. Kandi buriya ngo ashobora kuba afite na famille ifite ibiceri. Njyewe mbibona kuri social media. Muri Cote d'Ivoire afite Ariko se ubwo kampani ntibazagaruka vuba? Afite kampani. Ya transport. APR izagaruka vuba, bagiye kubaha ikiruhuko kuko CECAFA izatangira mu ntangiriro z'ukwa 7. Ah, urumva bizasaba ko nibuze bafata ibindi byumweru nka 3 byo kwitoza. Bashobora kuruhuka uku kwezi gusa bagahita bagaruka. Nko mu kwa 7 bagahita bagaruka bategura CECAFA. Mu- Oya, mu kwa 7 ahubwo yaba ari kera. 7 ni kera. Byaba ari Mu kera. mpera z'ukwa 6. Kwa 6 ubwo ni nk'icyumweru kimwe bazakigataho. Ikindi kintu rero cyabaye hariya, hari fan club imwe mu nziza za APR iba muri Amerika y'abadiaspora. Y'abadiaspora. Iyo fan club yo yifata initiative. Reka duhembe. Abantu babonye Kagege ahembwa, ntabwo Kagege yatoye nk'umukinnyi wa APR mwiza. Oya. Kagege niyo fan club yicaye yo iravuga iti: "Twebwe twaricaye dutora umukinnyi tubona mwiza. Umukinnyi watsinze ibitego turamuhemba, n'umukinnyi tubona wabaye mwiza muri saison nawe turifuza kumuhemba." Nka fan club. Nka fan club. Ntabwo ari ibintu bya PRFC. Oya. Oya, n'ubundi Ubundi usanga bahemba Watara, mu bamuha maklube agakombe n'ubundi usanga abafana nabo bafite igihembo bagenera umukinnyi wabo mwiza wa saison. Biriya bintu ngo byari kubera ejo kuri stade. Ngo bamupfurika 500,000 ra. Ejo kubera akavuyo kabaye ndetse ngo na bya mikoro birapfa, bahita babyimura hariya. Diaspora fan club rero irakora, sinzi ngo ninde uyiyobora, ariko abantu batarama bo muri Amerika rwose Ebana ngo barakora bagira cyane. uruhare cyane mu kugira ngo ikipe ya APR bayihe motivation. Ubwo rero bahembye Watara nka meilleur buteur. Banahemba Kagege nk'umukinnyi mwiza w'umwaka. Akamverope sinzi icyo cyari kirimo, ariko Harimo akamverope. Karemereye. Senyisa ni menshi yo ku mukinnyi, numva ko ni akamiliyoni bagabanye ko ari babiri. Ariko ku munsi w'ejo APR ikaba yarateguye ibintu ngo byo gukora parade iva hano Cosmos kuri Rafiki izamuka, imodoka bakagenda bakurikiye nyine ikipe nyine kuriya kuntu bisi y'ikipe Izamuka. bari bayipanze rwose, bakagenda bayizengurutse nyine bishimira igikombe. Parade. Ubwo haburaga iminota nk'5 ngo parade itangire, Oya. bagiye kuba bumva isimu, Ngo we. telefone. Inzira muhoro. Barahamagara bati umuntu wese uri aho ngaho, bari abantu benshi. Bari benshi cyane, nabonye njyewe. Ati umuntu wese uri aho Amafoto. ngaho, yaba ufite imodoka, yaba uwurira moto, yaba ufite igare, amasegonda 30 duhure stade. Duhurire muri stade. Akarasisi kaburijwemo. Barebye aka. Abafana bashaka kwensisita, bagiye kumva noneho bumva CDS niyo ngo wihamagariye, aravuga ati bajye kuri stade. Mujye kureba akarasisi ka Army Band kuko yari iri muri Mujye kureba stade. akarasisi ka Army Band. Ejo yaragakubise muri stade. Tekereza ko APR yari yapanze parade rwose. Ejo Ejo nawe bivuze mu kiganiro nzi ko kagiye gutangira kumva reka ibintu reka byagenze. Byaje guhomba. Tekereza ko byahombeshejwe n'ikizi. Nta gitekerezo mbifiteho. Simbizi, ariko Ubwo hari impamvu. banza hari baragira ngo bagende bajye ku Kwitegura match. Bajye kwitegura match no gukurikira akarasisi ka nyaho k'abasirikare. Bagatojwe. Parade ko zitari kwemerwa neza muri Muri iyi minsi. iki gihe bimeze bibi. So Leonidas, ubwo Rero rero tujye muri transfer mw'abantu. ni uko nk'uko byagenze, APR ibikombe bitatu byayo irabibika. Ubwo nyine ifite urugamba mu gihe kiri imbere rwo gushaka uburyo yanakwitwara neza muri CECAFA. Ndetse no mu marushanwa nyafurika. Ubuse Kanyizo ntarajya kubafasha mu kanya dusohoka kubafasha gutirura? Ibibindi se? Ibicuma. Kanyizo se ariya se sinzi ko yagera. Hariya ntiyagerayo. Narengana rwose. Yego, hanyuma rero Okay. Mbere ko tubwo tuve kuri bya APR, mbere ko tujya ku yandi makuru ajyanye n'amatransfer, reka nibutse abantu ko.